Ni danger. Bangane ba mujama Ubu za bintu byo kuva ngo gutereta, ngo kugira ute, oya. Tereta uraruha. Weho, weho, weho koko. Njewe mana uzi mana. Njewe ndi kuri mesha ya dashe ma. Njewe ndi kuri mesha ya dashe. Sinzi mama yangaza agira icyo amarira. Kuri uwo mukristo urindaye ko nguzi koko n'ukuntu uri umukristo urindaye. Mva nkubwire mana, njewe waraye ntabwo ndinda, ariko uzi guhamagara umukobwa mana aza gusure ghetto kari mu minsi mikuru. Ibyo nibyo nanze rero. Ingurata njewe ni ukuvuga ngo mana ndebye mesha nje yangizeho. Gutereta nehi. Ejo bundi aza bitamukoremo akazi. Ariko pepu. Pepu njewe n'ukundi ko nguzi urindaye. Wenda nubwo nusi uzi iki kijama ndarabona no ku mwana w'umuntu. Wumva ngo urabesha, mu gitabo se ndababagamo, no muri televiziyo ndababonaga. Muri televiziyo? None ndababonaga bambaye ubusa, bambaye iki, bose ndababonaga. Mfasha wandurembwa mani, nta mugabo uzana n'ibiziba mani. Ese ndi umuzungu? Ko ndi umuzungu? Uri umuzungu. Ndi umuzungu mwirabura. Uri ikingu. Ese banguba. wewe wavuye hesi yambaye gaga Mugabo w'inzobe. Mbapagaze jewe. Je ndi umuzungu mwirabura. Mwana sana n'ibiziba kwekere kwere ngo uri umwirabura. Ako se wowe none uri umuki? Mani, baby face mani. Baby face aho babuze we. Kirimbuzi babonye mani, ubundi twe ni ibyana tuba duhagaze hano, ibintu bisa n'amamesa mani. Bakirimbuzi twe turi abazungu babira. Dore drip, dore drip mani. Yesu, iri si ni iterambere, never again, never, inago ari iterambere. Farata mani, kirimbuzi njyewe kujya mfite itaki ya danger ngo ubwiye ngo ni hepfo byakubise mani. Takisi ni ibiki? Ute serious cyangwa Kandi njye ni uburaya. Mani. Ni uburaya ubugabo, ni uburaya ngo ni kirembuzi, kirembuzi naho babuze. Usuba njye nari naza kuraya iwayo cyangwa nje kuraya kuri nyoko cyangwa mushiki wawe? Iwacu ni abamasera. Yewe ntabwo nari naza kuraya kuri mushiki wawe. Iwacu turi abamanse. Dore indege mwana. Bitangiraga bigire. Bitangiraga ngaguca. Abahungu birakazayo, ubwo ndibiri bumfate ku ngufu kuko ndi jyenyine. None se oya nta muntu n'umwe aho kuri parade mwana ziba mwana. Isi irashaje pe, isi irashaje. Inzozi muzi hagarariye korari yiriwe noneho aturishaga amaturo, ariko bitekereje ute bano hongu ko ariko tu ntari nindabibwira pasiteri cyane, ariko tureka tuje kubarega. Ni njyewe, umva se njyewe umuntu nari namupangiye nyine twumvika njyewe. Turakundanye mwa umukobwa, njyewe turakundanye mwa kire, turabanza mwana, turabanza mwana, njye twumvikana tugirane amasezerano, njye twumvikana. Umva se ubwo njyewe urabanza. Ibintu by'ubu uri kuzana nibyo, ubwo ibintu by'ubu uri kuzana nibyo. Njyewe ni njyewe iboneye mwana. Usiguyibona bivuze kugira. Nse njyewe njyewe ndabanza nawe urakurikira. Ndabanza. Njye urabanza mwana. Njyewe ni njyewe wabyiboneye. Ejo bundi pasiteri yarabimpanuriye. Umunaniro. Amani njyewe muretse nimanuka nimanuka. Njyewe pasiteri yarambwiye ngo nzagira isugi. Itonde. Njyewe itonde wewe urakurikira. Njyewe. Mwana ni njyewe mwana. Ahubwo kari njyewe. Sister ni wowe niwe bambwiye ibyo bijama si biri ariko se ubundi yakambara ngo ese Kristo ariko si ubundi wakambara gutya biriya bijama bikora izo gahunda ese kabare ese ubwo babishyiriye muri gutya mukabura kugira ziriya gahunda nanjye ubwacyo ngiye nagufata nanjye njye nabyikora waza bakoze abagani babandi bo muri Nuza mahana yawe katika jina la Yesu wandaya we. Indani nyoko mwabagogi mwe mwamuragora kutamfasha ahubwo mwadinda. Yesu we.